ariko nyine warakenye urakomeza urimo uragana umenereza kugira ngo utsindire Brevi uribeshya cyane ariko Brevi ntabwo nakora kuko ubasi kuba ariyo kanyamara usaba ibyo nayo ntabwo biguhagije ariko ubwo urareba ukabona munsi uretse zose muziranye ari njye wakoze akazi karenze akabanza basi wakiyubashye cyangwa kuba we ubona yishimye kuba umuhungu we ari we uwa mbere ukwiye akamuzwa Mwana wanjye nzi ko imyanzuro nafashe yaguhangayikishije ko nabishyire mu mwanya wanjye nk'umubyeyi nari kubigenza gute ese mama urabona kumwakira ukamwitaho nk'umwana mu rugo aricyo cyonyine gishoboka umva nkubwire mwana wanjye uriya mwana afite ibibazo byinshi pe nta kundi ikindi nakubwira umuntu atunga byinshi bigashira ukubaka amazu maremare n'amagufi agasaza ukagura imodoka zihenze n'izidahenze bigashira ukiga amashuri ukayaminuza byose bigashira ariko ikidashira ni ubuhemu ikindi kindi kidashira n'icyo ubitse muri mugenzi wawe ahora kwibukiraho mwana wanjye ese mama nta yandi mahitamo aruta aya ngaya twafata ariko bigatanga amahoro mu rugo ubundi se nabwirwa n'iki ko atari kumbeshyera atari amahera ari guhimba kugira ngo abone aho aba n'aho ashyira ibibazo bye mwana wanjye yaba kubeshyera yaba atakubeshyera yaba atanayifite yaba yarayitewe n'undi ariko icyo nzi cyo ni uko uriya mwana ibibazo afite nta kundi nari kubigenza nta kundi nabigenza ikindi kandi Bruno niba kubeshyera ntabwo wigeze uryamana nabo ntabwo waryamanye nabo Bruno ubuhemu nk'ubwo bubaho abantu nk'amwe mubaho ntabwo ngiye nabyemera nta nubwo nabishyigikira ndakubwiye ngo abantu nk'amwe mubaho nongere mbisubiremo hasobanura kujya uzunguza abantu batesha umutwe gusa jya kubwira Bruno aze kurya
saa mu ijoro turagushimye ko uturinda buri munsi warakoze kuduha umuryango mwiza na mama udukunda weze amafunguro atunge imibiri yacu nawe utunge ubugingo bwacu amen amen ubuzima bwa ni ibyemezo tubifatira ari byo bigeneje uhazaza hacu heza ariko iyo ubyirengagije niho hahandi usanga utaye indangagaciro ya kimuntu nizere ko ibyo kuvuga wabyumvise neza kandi utungisha ubwo bagusubiriye stop Bruno hano turi ku meza mwana wanjye yego nk'ikiremwa muntu biragoye ariko iyo ubasha kumenya amakosa yawe bikuviramo amasomo ya buri munsi mu buzima bwawe urumva Bruno ese Bruno waba uzi iminota igeze umunsi ndayizi mama n'igihumbi magana ane na mirongo ine good nkunze kubizi nk'uko umuntu amara imyaka n'imyaka akora nawe buri munsi umunota wakagombye kuguha icyigisho mu buzima bwawe urumva kandi unyumve neza ntaho nkubangamiye Bruno usubira wagiye n'ibiki muzira bababwira ukuri ngaho genda ujye kuryama nimwirire abana ba n'akazi kiwe uze igihe cyose gishize waranyirengagije gize nkaho nta kintu kimuzi kandi kuri kose ukuze ubu ngubu umbwira sumbwira umbwira iki se tugerageza kubwira rwose mbabaye Bruno! Oui, maman!